imani itakwambuye ubuzima yaguhaye ni wava ku isi uko niki imana yarinze nsabi mu mpanuka yaje gukora nsabi yakoze impanuka ikomeye cyane mu gukora iyi mpanuka yarari kumwe n'abantu batatu Joyeuse Bijubija ndetse na Nyambo wari urwitegura ubukwe na Titi Brown iyi mpanuka ijya kuba ngo ni Bijubija wari utwaye imodoka igice cya mbere cy'impanuka nsabi yaravunitse akaguru bateganya kugaca nakibagejejeho iki gice ni icya kabiri cyo kugaragaza umutwe wa nsabi ukuntu na wangiritse nsabi mu gice cya mbere nirabwe ko yakomeretse ibice bibiri ku maso ndetse no ku maguru nsabi nababwiye ko mu gukora impanuka kwe yakubise umutwe mu kirahuri aca mu kirahuri bivugwa ko nsabi arebye nabi ijisho yanaribura kuko ni nacyo yakubise ku kirahuri ndetse isa nkaho ari mukingira nsabi arimo arasaba umugira neza wese umukunda ngo amusengere amugire ku mavu atazabura ijisho rye ngo barikuremo kubera ko byarangiritse cyane ku bakunze ba Joyeuse Joyeuse yarakize ubameze neza yavuye muri koma bamwita Bijubija Bijubija bari gucumagirira ku kabando nk'uko mu muzi noneho akabando k'imvune akariho amakuru yose nakusanyije tugiye kuyarebera rimwe muri ino video ngiye kubereka niba wifuza kureba buri umwe wese mvuze hano ruguru nsabi Bijubija Joyeuse bose uburyo bamerewe kuva impanuka bayirokoka biragusaba kujya kuri YouTube yanjye wandikemo biri hanze kabiri nurangiza uzane kuri profile yanjye yanditse YouTube uhakane nurangiza uhite ubona ino video yose irambuye benshi twari dutegereje amakuru yo kumva nyuma yuko abahungu bacu n'abakobwa bacu bakimara gukora impanuka twakomeje kwibaza uko bizarangira ndetse nuko byatangiye benshi murabizi ko izi nkuru nk'izi ziba zikenewe kugira ngo umenye amakuru y'ukunda nk'aya ngaya nsabi ubwo yari ari mu bitaro akiva muri koma nta kindi kintu yaje kubaza ngo yaje kubaza igikoma ku bantu mutari munabizi nsabi ngo nicyo kintu yaje kwaka kugira ngo abanze akimu benshi baje gutungurwa no kubona umuhungu cyangwa umugabo yaka igikoma akiva koma abandi bakababyeyi Joyeuse we akiva muri koma ngo nta kindi yahise yaka ngo yatse kamera ye ngo ndetse n'itara bishoboke ko Joyeuse ashobora kuba akunda ibintu bijyanye n'amakamera Bijubija we akiva muri koma nta kindi yaje kwaka niwo muntu wagerageje kuvuga ngo ese abana banjye bari hehe Bijubija benshi muhora muzi ko ari umusore gusa nabo baje gutungurwa akiva koma yahise avuga ati umwana wanjye ari hehe gusa byose murabimenye njye banyita biri hanze niba uri mushya kuri iyi cano yanjye icyo usabwa ni ugukora subscribe share comment ugakanda ku nzogera kugira ngo buri nkuru yose nzajye nsohora ukibonera ku gihe banyita biri hanze kabiri yuko kugezayo inkuru dufite umuremyi ariwo witwa Iskirito ndetse n'umukuriye cyangwa umugaragiye Imana urasenga nanjye ndasenga gusa imyizerere niyitari imwe burya kubujya ngo wibuka gusenga cyangwa kwihana ibyaha byawe no kwicuza ariko wahuye n'ikibazo benshi tugenda mu muhanda ariko situba turi bazima mu by'ukuri icyo nakubwira umva aka kantu niba uzi kuzapfa niba witegura kuzava muri uyu mubiri kora neza kandi ukore cyane kandi unakore kare ibyiza ntugatekereze kuzakora ibyo byiza ugize kukuka ka nyuma urabizi iyo uhuye n'ibibazo bitandukanye utangira gusaba Imana ngo igufashe ngo bivemo rero ujye uhora witeguye ko ibyo bibazo byakubaho ndetse unasaba Imana ngo ijye ibikurinda nsabi agikora impanuka yavuze amagambo akomeye cyane ati burya gusenga ni byiza nsabi operasiyo yaje kugenda neza ariko iyi jisho abaganga niyo yabananiye kubera ko
byarabacanze ijisho rye ritumye cyane nkuko mubibona ubururisa nkaho yatumburutse ijisho rya nsabi ryari ritumye cyane ku rwego ruri hejuru kubwo hari huzemo n'amaraso kugira ngo ritubanuke byagoye abaganga nsabi bivugwa ko kugira ngo akire neza amafaranga yamuvamo cyangwa yatanga uni hagati ya miliyoni ebyiri kugira ngo operasiyo ku mubiri yose imere neza cyane cyane tumuzi nk'umukomedi no gukina muri filime cyangwa agakina mu kinamico gusa sinzi niba twakwizera ko izi miliyoni ebyiri yazibona mwese muramukunda nanjye ndamukunda gusa ubungubu mwibuke ko ntari gukora kuko ari mu burwayi akeneye kubaho akeneye ibinyomoro nyaboneka two kujya dukunda umuntu cyane ari uko yarwaye cyangwa se nitubona yarwaye niturangize tumutererane mushire amaboko hamwe musure nsabi mubaze amakuru neza ahaba niharangiza mumusure inshuti n'abavandimwe bivugwa ko bijo bija mu gukora iyi mpanuka iyi modoka yavaga i Musanze iza Kigali ibirahuri byinshi byari byamwinjiyemo ku mubiri ndetse imyenda yose yatatamutse utamenya ngo yari yambaye ikote gusa Imana ikunda abanyarwanda baje kurokoka bombi ndetse n'umukobwa wacu gusa amafoto yaje yeze kuyabona biragoye nabijibijo bija kuko barahanwarinzwe cyane kubabona biragoye umunsi ndakubitanye n'amafoto yabo cyangwa video yabo nzayibagaragariza ubona bashije kubona nsabi kandi we muramuzi ko atajya yihishira ibintu byo byose akunda kubigaragaza kugira ngo atabesha abanyarwanda abandi bo kubona amakuru yabo biragoye cyane no kugera aho bagwariye bwo bwa mbere nabona abantu bakina komedi bagera n'abantu babarinda amabounce kwinjira no kugusaka ndetse no gusohoka no kugusaka naje kubaza impamvu babikora gutya baransubije ngo umutekano ni uwa mbere kandi no mu gihugu uruzuye natwe rero tugomba kurinda abantu bacu kuko nawe tuba twizeye abantu bo hanze ijana ku ijana mwana bagira nabi twabwirwa n'iki niba ari n'ibyo mwari mwapanze amagambo nk'ayo ngayo aduce intege muyareke usura umuntu biremeye pe ariko baragusaka ndetse no guteka ibiryo ngo uragemuye ntibyemewe kereka imbuto kubakohereza amafaranga bakigura ibyo bashaka niko kubaho mu buzima bwo ku bitaro bw'abasitari bacu mu kubasura muntu rero wibwira ko wateka ibiryo ukaba wagemura cyangwa ukajyana iminyomoro n'imbuto mutaziranye batakoze muri famiye ntibyakwakigwa amafaranga cyangwa wagera urimo indani ukaba ari bwo wamuha amafaranga ukamutumiriza ibintu hanze ariko kubyinjizamo biragoye cyane umva aka kantu muntu ukunda nyambo muntu ukunda utiti bafitiye ikiganiro ejo mfite inkuru irambuye kuri aba bantu nubwo bahora badukina batubeshya ngo titi brown nyambo ngo niba birimo ngo aba besto ngo abake n'ibindi n'ibindi barabeshya ndababwiza ukuri ejo mbararikiye inkuru ya nyambo na titi brown ku bintu bijyanye n'ubukwe bwabo no mu mubano wabo ndetse n'amagambo menshi nyambo yavuze Titi Brown ndetse bamujibije umunwa ngo ntazasubize ntazagaragare ndetse no kuri kamera ejo nkurarikiye ikiganiro rero ntuzacikwe niyo mpamvu mpora mbabwira ngo kora subscribe ukandi kukazogera umikingisho ko wagakanzeho wandike comment ubundi inkuru nk'izi ngizi zo kugeza igucika ejo bizaba ari fire kubera ko Titi Brown ubamubuje kujya kuri kamera kugira ngo atazavuga ukuri kose kurambuye ndetse nyambo Titi Brown bashatse guhungira mu gihugu cy'abaturanyi biranga ndetse icyabiteye simbizi gusa uzacyumva ejo benshi bibaza ubuzima bwabo cyangwa se ubuzima bw'abastari gusa ubuzima bwabo babugumiye bukomeye cyane bunahenze bo mu nzu nziza mu modoka meza kurya neza n'ibindi n'ibindi kuryama heza guhora usohoka kunywa amayoga cyane
ndetse no kwirata ikindi kujya muri toilette bya buri kanya ute n'ibintu uri kujya bitandukanye bivuge ngo kubura umukire bishobora kuba bibagora cyane cyaho.